Ijambo ni ryawe, bwana Matata. Ibintu byatangiye nabi. Birumvikana ko iyo utangiye nabi, ngo baca umugani ngo urose nabi burinda bucya. Ni ukuvuga ko kuri FPR batangiye nabi, batangira bicana, batangira bakora amarorerwa. N'uyu munsi niyo amarorerwa bagikora. Nicyo gituma bakica, meze kwica nibyo bashyize imbere, nicyo gituma biba. Urabona n'ejo bundi ibi bya Bamporiki barimo kuzana. Ese Bamporiki niwe uriye ruswa? Ingegera buri teka ikorera mu kavuyo. Urumva na mayibobo waramubonye, yibera mu kiraro, akaba munsi y'umuhanda, akavamo agenda agatega umuntu wese, akamwambura isaha, akongera agasubira mu kiraro. Kagame rero nawe nuko akora. N'ubu ngubu yitwa ko ari we perezida w'u Rwanda, akomeza gukora kigegera. Nuko nyine ubona ba Paul Rwigara bishwe. Sinshyizemo aho batangiriye hariya bariya bacuruzi ba Karimunda Gerard, sinshyizemo ukuntu yamaze gufata igihugu. Icyo gihe se bashyiraho guverinoma, Kagame arimo gupakira ibintu abijyana i Bugande. Ibi donc uba umaze gufata igihugu ngo uje kucyubaka, urimo gupakira ujyana i Bugande. Wowe ufashe igihugu uwo munsi urakibye. Magerwa barayividuye, bavidura dépôts za Kabuga, nizo zari nyinshi, bavidura kwa Mironko. Barangije bajya mu maduka yose, abacuruzi bose bakomeye, bajya kwiba ibyuma byo muri Sonatube, ba bandi bacuruzaga nyine za profilés, za fer à béton. Bajya mu ma dépôts y'abantu ku giti cyabo. Naho umucuruzi Myasiro Matiyasi wari ufite dépôt ikomeye cyane hariya munsi ya rond-point, iyo abantu bamanukaga kuri rond-point bajya mu Nyabugogo, Myasiro Matiyasi yari afite dépôt, ibintu biba hanze no mu nzu zose, ufite amaduka yuzuye, no hanze huzuye za fer à béton, za profilés, ibintu byose bijyanye by'ibyuma by'amatiyo. Ibyo bintu byose barabyibye, babijyana i Bugande. Baragenda bajya muri za imprimerie, bapangura imashini, bademonta imashini, bazijyana i Bugande, kandi bamaze gufata igihugu. Ingegera zafashe igihugu, zirangije nyine ziragisahura. None se ingegera mwigeze mubona zubaka? Ingegera ntabwo zubaka, ingegera ntabwo zigisha, ingegera ntabwo zisana. Ingegera zirasahura, zikica, zikabeshya, ahasigaye zigakoresha itekinika nyine nka kuriya nyine babivuze, babyemeje. Ubwo rero abacuruzi abatarishwe barahunze, abandi barafungwa, abandi baburirwa irengero, nk'abo nyine tuvuga ba Karimunda Gerard baburiwe irengero, ba Iyamuremye Pierre Claver. Abacuruzi ni benshi, ntabwo nazanye lisite yabo ngo nyibasomere. Ndimo kubereka ibyo bibyo bajyana i Bugande. Aba bajyanye ibintu i Bugande ku mugaragaro, tubabona twese bapakira amakamyo akagenda amanywa nijoro. Njyewe nabonye amakamyo atabarika. Nagiye i Kibungo muri za mirongo muri za mu kwezi kwa karindwi, nongera nsubirayo kugera mu kwezi kwa 10, amakamyo apakira ibintu, avidura igihugu, yiba. Donc barimo kwiba u Rwanda, barusahura, kandi bitwa ko aribo bahayobora. Icyo cyonyine ubwacyo kirabereka ko kwirirwa uvuga ngo ugiye gufata Bamporiki, biriya ni ugusetsa imikara, ni ukuririmba indirimbo zishaje, ni ukurimangatanya. Kiriya ni ikinyoma cyo kubeshya. Uri bufate abajura nyakuri, wahera kuri Perezida Paul Kagame, niwe mujura wa nyakuri wibye ibyo mu Rwanda, akiba ibyo muri Congo, akiba ahantu hose, akiba akarangiza. Muri make rero, icyo nashaka gusobanura hano ni iki? Ni uko ubugegera batojwe, ubwo bugegera, uwatanze uruhushya ni uriya uyobora kiriya gihugu.